Tuguhaye ikaze nshuti muvandimwe, wowe wahisemo neza, wowe wahisemo gukurikira ibiganiro byo kuri Baho TV One. Ni ibiganiro byiza bitubwira uko twakwitungira amagara mazima. Amagara mazima ni ubuzima buzira umuze. Amagara mazima ni isoko y'umunezero. Ndagira ngo nkurarikire, niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yacu ya Baho TV One, ube wabasha gukora subscribe kugira ngo uko tuzajya dushyiraho ibiganiro ujye uba uwa mbere kubona inkuru nziza y'uko wakwitungira amagara yawe kugira ngo ube uri umuntu uzira umuze. Nk'uko mubimenyereye rero, nta kindi ahangaha ni ubuzima, ni ukuntu twasigasira ubuzima bwacu kugira ngo tube abantu bazira umuze. Uyu munsi rero nkaba mbazaniye insanganyamatsiko igira iti akamaro ka erayo. Ni amavuta adakunze gukoreshwa cyane, ni amavuta akunze no kuba ahenze cyane. Abenshi bayita ngo ni amavuta y'abasirimu cyangwa se ni amavuta y'abagafashe, ariko ari amavuta afite umumaro uhambaye kuri mwene muntu. Niyo mpamvu uyu munsi rero nakuzaniye ibyiza nyirizina byari amavuta, nkaba nakurarikira ngo weho ntukabure ari amavuta mu rugo iwawe, nubwo ashobora kuba ahenze ariko burya ni umuti utangaje, kandi burya kwirinda biruta kwivuza, wakagombye kujya uyahorana ari amavuta mu rugo iwawe. Umva rero umumaro nyirizina w'ari amavuta ya erayo. Ari amavuta ya erayo avura umusonga. Ni ukuvuga ngo igihe ufashwe n'indwara y'umusonga ugomba gufata ari amavuta nk'ikiyiko ukayanywa, icyo gihe umusonga uhita ukira. Cyangwa se ugafata ari amavuta ukayasiga ahantu hari guterera umusonga cyangwa se ahantu uribwa, ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo umusonga, iyo ndwara y'umusonga uba uyisezereye, uhita uyikira ako kanya. Ari amavuta kandi avurisha amaraso. Ni ukuvuga ngo igihe ukomeretse cyangwa se abana bakomerekanyije, ni ukuvuga ngo ufata ari amavuta ya erayo ukayasuka ahantu hari kuva amaraso, amaraso akaba yareka kuva, ukaba wabasha kujya kwa muganga ariko utakagerayo utarangirika, ukagerayo amaraso yawe ataragushiramo, kuko burya umubiri n'amaraso, amaraso agushizemo wahita upfa. Ni ukuvuga ngo rero igihe habaye igikomere, igihe bakomerekanyije abana, uba ugomba gufata ari amavuta ya erayo ukayasuka ahantu hari kuva amaraso, ubundi amaraso agahita avura ntiyongere kuva, ukabona ukajya kwa muganga ariko utari kuva amaraso. Ari amavuta kandi ya erayo atuma umutima utera neza. Ni ukuvuga ngo ari amavuta ya erayo kubera nyine akoresha ibintu by'amaraso, ni ukuvuga ngo iyo uyakoresha umutima wawe uri wa muntu ufite umutima utera neza, ukaba utarwara ira hypertension bitewe n'ari amavuta ya erayo. Ari amavuta ya erayo kandi avura umwijima, akavura igifu, akavura n'impyiko. Ni ukuvuga ngo rero ari amavuta urumva ko ari igitangaza, urumva ko ari amavuta ari meza, ntiwakagombye kuyabura mu rugo iwawe. Ari amavuta kandi akavura diyabete. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite ikibazo cya diyabete nawe yakagombye kujya akoresha ari amavuta cyane, akayakoresha mu biribwa, ashobora guteka ibiribwa bye byamara gushya akayashyiraho bihiye akayarya. Kandi ari amavuta akoreshwa cyane muri salade. Ni ukuvuga ngo ari amavuta ni amavuta atabasha kwangiriza, igihe ushobora kuyarya adatetse ntagire icyagutwara kandi nk'ano mavuta asanzwe. Ni ukuvuga ko rero ari amavuta ari igitangaza kuri mwene muntu, ntabwo wakagombye kuyabura iwawe mu rugo. Narangiza nkubwira nti wakoze kudukurikirana, naho ubutaha Imana ikumpere umugisha. Ndagukunda cyane, ciao ciao.